Rero hano turi bahita ku Rwesero, mu kagari ka Gihande, akarere ka Gakenke, umurenge wa Rurimi, aho dusuye ibikorwa remezo biterwa inkunga na Afurika Jyambere, ikuriwe na kandida uba mu mujyi wa Monaco, ni umunyarwandakazi ubayo. Rero nyuma y'uko abonye ko abana mu buryo bwo kwidagadura busa naho buri hasi, yatekereje ko binyuze muri Afurika Jyambere yatunganya ikibuga cy'umupira w'amaguru. Urakibona ukuntu barimo bateramo ubwatsi kugira ngo abana bazajye babasha kwidagadura byoroshye. Ubundi hari imbuga harimo ibyatsi ariko hameze nabi, ariko urabona ko ubu ngubu bariho bagikora neza kugira ngo abana bazajye babasha kwidagadura. Rero hano imbere urabona ko bariho bahatunganya, kandi ubona ko ibikorwa remezo ari byiza cyane. Niba ruguru tubona ishuri rihegereye, ni ukuvuga ngo n'abana bagomba kubona aho bakinira. So si ibyo bikorwa gusa Afurika Jyambere ikora, ikora ibikorwa byinshi bitandukanye, ariko hano twaje mu bijyanye no kureba porogaramu yo kwita ku bana batoya, ibikorwa by'imyidagaduro, ibijyanye n'imikino n'ibindi byose bakoramo. Bagira ibikorwa bitandukanye, ariko uyu munsi twari turi kureba ku bijyanye n'ikibuga cy'umupira w'amaguru bariho batunganya, aho abana bazajya bidagadurira. Bityo iyo umwana akinnye neza n'imyigire ye iba myiza, kuko bimufasha gukura mu mutwe cyangwa kwaguka mu mutwe, bityo akabasha kwiga neza. Hano rero ndi kumwe n'abana nabo bari hano, batuye muri kano gace. Ese abana, niki ikibuga kizabamarira iki nikimara kuzura? Tuzadukinamo. Muzajya Dukinamo. Twidagaduramo. Muzajya mwidagaduramo. Mukunda umupira w'amaguru? Yego. Ego cyane. Aha iki kibuga kiri kubakishwa nande? Hmm? Kandida. Kandida muramuzi? Yego. Ajya aza hano se? Yego. Aza ari kumwe nande? N'abazungu. N'umuzungu. Aha reka nganire nawe, ngwino wowe turi kumwe. Uratangira unyibwira amazina. Witwa nde? Uwimpuhwe Uwase Ariyete. Aha vuga cyane. Uwimpuhwe Uwase Ariyete. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kabiri. Ku kihe kigo? Cya Rwesero? Cya Gihande. Okay. Aha isibye ikibuga Afurika Jyambere iri kububakira binyuze muri iyo porogaramu, ni cyo kindi waba uzi kuri uwo muntu mwari muri kumbwira bita kandida? Ni cyo kindi yabazaniye wambwira? Yatuzaniye umugezi. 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 Aha ni cyo kintu mubona byafashije mu bijyanye n'imyigire yanyu kuba yarabazaniye umugezi? Wambwira nawe, kuba amazi yarabegereye ni ikihe kintu bibafasha muri Ngo tujye dukaraba kugira ngo tujye gukoza amakara amasahani ngo tunakorope. Ku ishuri? Aha none munayatekeshe. Aha mu buzima busanzwe se mwajyaga kuvoma he? Mu kigega. Mu kigega. Uyu munsi ku ishuri ntabwo mugikererwa kubera ko muvoma? Kubera umugezi. Okay, ndumva ari byiza cyane, muvoma hafi bigatuma mujya no ku ishuri. Ikibuga nikimara kuzura ngo muzajya mugira gute? Muzajya Twidagaduramo. mwidagaduramo. Ni bande bazi gukina umupira w'amaguru? Oh, ni mwese? Oh, courage kabisa, natwe tuzajya tuza turebe abafite impano tubateze imbere. Ni iki mwabwira kandida nubwo atari hano? Ni nk'akahe kajambo mwamubwira kandida? Nyuma y'uko mubonye ari kubakira ikibuga, nyuma y'uko abazaniye amazi, ni cyo kindi? Twamushimiye. Mwamushimira? Yego. Aha iyo abantu bari gushimira babigenza bate? Bamuha amashyi. Oh, ngaho muyakome. Aha, so rero murakoze cyane, mugire amasomo meza, kandi turizera ko kino kibuga kizuzura vuba mukajya mubasha gukina. Rero hano twari turi ni ku Rwesero, akagari ka Gihande, umurenge wa Ruri, muri bimwe mu bikorwa remezo Afurika Jyambere irimo gukora. Mwumvishe ko abana bashima ko babashije kubona amazi hafi, ubu biboroheye kuza kwiga kubera ko batakijya kuvoma hasi mu mihaga. So mwari muri kumwe rero na Clarine Sport TV, ku bufatanye na Afurika Jyambere, kandi dushimira ibikorwa byayo. Nakagaruka, muturayikinge, mukore share, mukore like. Bye bye.